noneho muri ubwo buryo kuko nababwiye nitugera kuri guno murongo nababwiye ko turaza gufata ku ngingo abanyabi abigisha binyoma cyangwa zambuto zaguye zidahishije iki imbuto ku mutini rwagombye kwera zari ingabo zo mwijuru ariko hepfa kubyashaka tubaze ngo none ninde uzabasha guhagarara adatsinzwe muri abo bantu muri ibyo biti muri zo mbuto zaguye zidahishije mbega n'iryo juru rikuweho muri abo ninde uzabasha guhagarara adatsinzwe ninde muri bo reka turebe none rero dufate ibyanditswe byera ninde uzabasha guhagarara adatsinzwe kwa abantu benshi baje mu bitabareba abantu benshi bakavuga ibintu bitaberekeye abantu benshi bakarwana intambara itari yabo reka tubanze dusome mu gitabo cya Zekariya maze twumve uko ijambo ry'Imana ritubwiye Zekariya ijambo ry'Imana ritubwire twumve mu gice cyaho ni cya 14 ku murongo waho ndasoma uwa 12 haranditse ngo iki nico cyaguwiteka azateza amahanga yose yarwanije Yerusalemu bazashira bahagaze amaso y'abazashira mu bihenehene kandi ndimi zabo zizaborera mu kanwa amen iki nico cyago uwiteka azateza amahanga yose yarwanije Yerusalemu bazashira bagenza ute bahagaze indimi zabo zizaborera mu kanwa ka amahanga yose noneho rero babigisha bamwe bahangara bakavuga bati ngo Imana yaciye ubwoko bwabo ngo imaze kubuca ngo ihagararira ngo abanyamahanga ngo kuri bunungu abanyamahanga ngo nibo bari kutope ngo n'abisiraeli bagenze ute ngo baraciwe ubu si Yohana aravuze ngo muri kane irebera gakiza gaturuka ku Bayuda none hano mu byesho ro mu kimenyetso cy'5 none muri mwe ninde uzabasha guhagarara dagenza ate adatsinzwe hano aratubwiye ngo amahanga yose gagandi garwanije Yerusalemu cyangwa abarwanya b'Isirayeli bazashira bahagaze kandi indimi zabo zizaborera hehe mu kanwa hano nje uyo bavuze aho ni kibazo Yohana yabaje mu buhanuzi ngo mbese ninde uzahagarara muri abo bantu Maraki yituriryo jambo rero kugira ngo ubyumve kuri 3:20 yego ariko mwebwe abubaha izina ryanjye abubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabarasa rifite gukiza mu mabahari yego maze muzasohoka mukinagire nkuko inyana zo mu kiraro kandi muzaribatira abanyabyaha hasi bazabiva umunsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreho ni kuwiteka nyiringabo a avuga umva namara kubikora rero muri cya gitabo cya Zekariya 14 umurongo waho wa 16 maze uzarokoka mu mahanga yose yateragi Yerusalemu wese azaja azamuka uko umwaka utashe aje gusenga umwami w'iteka nyiringabo aje mu minsi mikuru y'ingando nuko umuntu wese wo mu miryango yose yo mwisi utazazamuka ngo aje Yerusalemu gusenga umwami w'iteka nyiringabo iwabo ntihazagwa imvura imvura barayibuze rero hayo babona ariyo mwuka wera iyo tugeze no kumubatizo mu izina rya Yesu banga kuzamuka ngo bari ibyabereye hehe Yerusalemu agasubiza amaso mu banyamahanga kandi hagakiza kavuye ku banyamahanga ahubwo kiza katurutse mu Isirayeli katurutse mu Isirayeli kwakabonye ariyo kavuye yego taho kavuye ku banyamahanga haranditse ngo agakiza kava ku Bayuda ku Bayuda none se iyo tugeze hano bavuga ngo niba mwaragize amahirwe namwe mukamenya gusoma Bibiliya niba mwaragize amahirwe namwe mukaba mwarayiguze wenda harimo igitabo cya Petero harimo icya Matayo harimo icya Stefano none ukazamuka kuko bose bazamutse mu mateka noneho aba bantu bari kubwirwa ngo ntibakirate ngo bagaye amashami amashami niko ibyanditswe bivuze ntibakirate ngo bagaye amashami kuko ngo uwo muntu we ahatewe aringurukira yahanyugwa nko mu kanya gatoya mana cyabwe icubahiro none hano Zekariya bavuze ngo utazazamuka ngo aje Yerusalemu iwabo ntamvura izagenza ute izagwayo reka twongere turebe no mu 8 twumve ku murongo waho wa 5 haravuze ngo kandi inzira zo mu murwa zizaba zuzuye abahungu n'abakobwa bakinira muri ayo mayira amen inzira zahe zo mu murwa zizaba zuzuye abahungu niki n'abakobwa bakinira muki muri ayo mayira abantu rero aho bageze barananiwe cyane aho umuntu anagera no kuntambwe yo kubazwa none umurongo kuvuga ngo abisirayeli baraciwe cyangwa ngo abantu akinogiye ngo nibo ngo nipice yabarunaka ngo wabisomye umurongo n'igice ngo turasoma mu kandi gatabo
katari Bibiliya ngo turabisoma mu byaduka ngo turasoma mu ntambara ikomeye ngo ariko muri Bibiliya nta birimo icyo ni ikinyoma none bikimara kubura muri Bibiliya ubivugira iki Mesaje iri kutubwira ngo utazazamuka katwumve no mu gitabo caruka bavuze iki buri hari ikintu nje nkomeza gukurikirana iyo nsomye abakorinto ba mbere yego hano ku gice ca 10 umutwe w'amagambo rwa ngo abisirayeli batubereye akabarore akabarore ko kuturinda yego gukora ibi ibibi ibibi burya iyo ushabwira ngo wirinde ikibi werekeza amaso kubisirayeli nakabarore nakabarore n'ese niba rakabarore na kidini runaka gusa none se nyine ahubwo nakabarore kisiyo umuntu wese usoma bibiliya nugera kuri umurongo hano gukije cya 10 ntago turiko turajura uzakurikirana wumve abisire ngo nakabarore turinda gukora iki ibibi nawe uzasoma ngo ntago arakabarore niba arakabarore urukureberaho urabagayute none se arare kubagaya igitabo cyitangiriro cyo bafite basomamo ni kubisirayeli ico kuva ni kubisirayeli kubara ni mubisirayeli yewe nica ibyayishuwe naco ni mubisirayeli icakora ico cibyaduka ni ntambara ikomeye ni kubanyamahanga babanyabinyoma rero ndababwira neza ko Yerusalemu ijambo ry'Imana rikongera kuva mu gitabo ndaza gusoma igice cyaho ni cyayoweri ni gice cyayoweri naza gusoma mu gice cyaho cya gatatu umurongo ndasoma uwa 16 aravuze ngo Uwiteka aravuga ati Isiyoni irangurure ijwi iri Yerusalemu ijuru n'isi bizatigita ariko Uwiteka azibera ubwo azabera ubwoko bwe ubuhungiro abere abisirayeli igihome amen none ubwo azabera abisirayeli igihome nawe buno ngo baraciwe niwe ho abaciye se ahubwo umva gwa murungu turiho 10 kuri 6 navuze abakorinto kandi nabambe ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore ngo tutifuza ibibi nkuko babyifuje karindwe nuko rero ntimugasenga ibishushanyo nkuko bamwe bo muri bo babisengaga yego nkuko byanditswe ngo abantu bicajwe no kurya bahagurutswa no gukina tukujyana ntimugasenga ibishushanyo kuko bamwe muri bo hari bo bamwe twageze ngo hari ngo zari misabibu ngo zigwa zidahishije iki imbuto basenga ibishushanyo nibo Yeremiya atangiye guhanura ababwira ngo murebe musibiti nehe mutakore busambanyi anarababwira ngo mwasambanye n'ibiti niki ni bamwe muri bo rero ntabwo ari bose bamwe muri bo ubu bavuze ngo muri ngungu bamwe nabagome bamwe nabicanye ngungu bose barabicanye none se byashoboka na niyo mpamvu Paul yavuze ngo nubwo abiseri baguye ariko si bose nta nubwo ari bose banangiwe imitima none anavuze ngo bamwe muri bo basenze ibishushanyo urabona Mose yazamutse ku musozi niho bagera bakananirwa gusobanura guno muntu kuguboneka muri Yeremiya 7 anariho numvishe n'umuntu umwe ari kubaza hanyuma ngo ari kuvuguruza icigisho cya mugenzi we muri Yeremiya 7 ati ku muntu wa 4 ati ntimukiringira amagambo y'ibinyoma ngo muvuge ati urusengero rw'Uwiteka urusengero rw'Uwiteka noneho ku muronko waho wa 8 haranditse ngo dore mwiringira amagambo y'ibinyoma atagira umumaro mbese mwakwiba mukica mugasambana mukarahira ibinyoma mukosereza Baali mibavu mukakurikira izindi mana ntigeze kumenya maze mukaza kumpagarara imbere muri iyi nzu yitiriwe izina ryanje mukavuga muti turakijijwe aha rero uyu musobanuzi we yahangaye aravuga ngo yarabye ngo ahagarara mu muryango ngo atangira kubabuza ahubwo aravuga ngo kuri aya magambo uko Bibiliya yigisha na uje uhasoma aravuze ngo bazaga guhagarara imbere hehe mu nzu imbere y'Uwiteka ariko bakaba ngo barakijijwe ari abasambanyi n'abajura n'abahehesi kimwe nk'uko n'abadushobora no kubabwira none se ko basohotse mu rusengero bakaja mu bikuyu bamaze gusambana muri bo bangana iki none se bice abamaze kubyara abana bangana iki ibice babonetse ibice ko bimaze kubabwira ko barwanye bagakubitana ari ku sabato bari mu gikuyu ubwo ubwo mucaca kwari kubaye gukiranuka no bawugwaniyemo none se gwa hano re cyase yagira hano kahabyiniraho tamenye ko umuti mukiranutse ni we Imana yitaho rero aho waba uri hose nubwo ngo waje mu mucaca ibi bo bahakorera bimaze kugayisha
aho bicara kandi ari mu kigunda none umva mu rusengero ku murongo waho wa gatandatu baje bahigati neza bahafate ntimubonerane umushitsi n'imfubyi n'umupfakazi ntimubushirize amaraso yutariho urubanza hano ntimukurikire izindi mana zitabeza makuba nibwo nzabaha guhagarara ahantu igihugu nahaye basogokuruza uhereye kera akageza iteka ryose amen ngo nibafashe imfubyi umufakazi bakamufasha bacimanza mbi ngo niho bazongera kure baraza guhagarara mu rusenge ngo n'igihugu cyabo bakakiba miteka ryose imana ikabaha amahoro ntago babwiye ngo bazaja mu gikuyu ahubwo arababwiye ngo nibatunganye bareke ibyaha biboneze tusome na Yesu atwumve Yesu yavuze ngo iki maze noneho dukingure umuntu wa telefone maze umuntu uri gushima cyangwa ufite ikibazo abaze kugira ngo hano umuntu wese asobanukirwe Yesaya 5:6 ku murongo waho turasoma uwa gatandatu twumve uko ijambo ry'Imana ritubwiye aravuze ngo kandi abanyamahanga bakwa kuwiteka bakamukorera bakunze izina rye bakaba bagaragube umuntu wese akeze isabato ntayice bagakomeza isezerano ryanje abona bo nzabageza ku musozi wanje wera mbanezereze mu nzu yanje y'urusengero ibitambo byabo byoswa n'amaturo yabo bizemerwa bitambirwe ku gicaniro canje kuko inzu yanje izitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose Umwami Imana ikoranya ibicibwa by'Isirayeli iravuga iti nzongera kubakoraniriza abandi udashizeho aba bakoranijwe amen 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 aratubwiye ngo abantu bose nibabimenye abanyamahanga bahakwe kuwiteka bamukorere bakunze iki izina rye kandi nibakunda izina rye umuntu wese aja yeze isabato ntayice bakomeze n'isezerano ry'Imana ngo kandi baje baraja hehe yeze mu rusengero Imana ubwayi bageze mu rusengero none sizabageza mu gikuyu cyabo nicyo gituma muri bano bantu babanamo nababaza ngo none kubera iki mwatubwiye ngo muryaga intama kuri pasika iyo ntama yashushanyaga iki mu gitabo cy'Abakorinto Bambere gatano ari kutubwira ngo pasika yacu yatambwe ninde ni Kristo. Rero reka dusubize n'uwo muntu waje kubaza ico kibazo tumubwira ngo iyo dufite ibyo kurya bya nijoro ku munsi mukuru wa pasika intama twaba tuyifite ihene twaba tuyifite cangwa n'inka twaba tuyifite twaba dufite n'ubugari kuko na Yuda ari hamwe na Yesu bamukoresha igitore c'ubugari ubwo rero ukumva ibyo byitwa ibyo kurya byajyari bya nijoro naho pasika yatambwe ni Kristo kandi umubiri dufite umubiri turya gushushanya umubiri wande wa Yesu igikombe dushimira gishushanya amaraso gande ga Yesu rero umenye nsobanukirwe ko intama tuba tuyifite ihene twaba tuyifite inka twaba tuyifite ariko bikaba ari byitsi byo kurya byajyari bya nijoro atariyo pasika kandi iyo ntama siyo pasika ahubwo iyo ntama nibyo kurya kandi iyo dushimira umutsima ubuntu umubiri wa Yesu nkuko yabivuze iyo dusimira amaraso ariyo muzabibu ibyo bigereranya amaraso ya Kristo iryo niryo funguro gera naho uzakubwira ngo intama akakubwira ngo ihene ibyo nibyo kujya bya nijoro ibyo bya bindi Yesu yavuze ngo bakirya yenda umutsima rero turi aha ngaha ni usanga muri ubwo bwoko ngo bwaguye muri babantu bameze bagereranywa na ya mizabibu yaguye ngo itari yahagarika imbuto za bagwa batari bagera ku gihagararo gikuriye cya Gikristo nibyo byatumye batamenya umubatsi mu izina rya nde Yesu Kristo nibyo byatumye batamenya ko pasika igomba kuba mu kwezi kwa mbere kandi bakagira nibyo kujya byajyari byanijoro ngo bamenye niyari nibyo bituma mu materaniro yabo bamwe batagira ibicurangwa ariho habonetse bamwe babaza ngo menone kubera iki twikoreraga amabafure n'amamekiseri ku sabato nuko ngo ni imitini zagwe zitari zahisha iki zitarizahisha imbuto imbuto niho tugera tugasanga bafite n'abandi bahanuzi ntibemera ko Yesu ariwe muhanuzi tugasanga abo bantu nibo bafite gahunda yo kuba mu bikwi bakabibungeramo bagashaka kudushashe ngo n'utugorozi noneho niho dusanga aba